isira kubeshya ikakubwira ngo ntuzakundwa igikara ikagushuka ukisiga iby'umutuku ukisiga iby'ubururu ugasa nk'umukororombya mu gihe kikagera igihe kiragera hakagerwaho ibikara inzobe zikavaho hari igihe cyageze hagerwaho taille française none ubu hagezeho abantuze hari kabacometse muri Kristo ibindi byose birahomoka arashupa birahomoka uwakwita agashushupe akakwita icyo ntazi ngo shunga utenge nk'itomati urabona ngo urasa n'akazubazuba ko mu museso iyo vuga ngo iyo akakubeshya tudahari sinasinzira ati ndasinzira ibitotsi nkabibura iyo vuga ngo iyo mubwire ngo bijya bihomoka hari ukuntu isi igitubeshya ukihomahoma ukihoma ku bantu ukihoma ugasaba friendship ukabwira umuntu ngo wambabariye se wambabariye ukankunda wambabariye uri kwihomahoma hari igihe kirangira bigahomoka ibyo wahomye hari kunshometsa kuri Kristo hasaba amahoro masa hasaba amahoro masa hasaba amahoro masa Kristo ni doze yuzuye idakeneye undi muti ku cyaha iyi si yagize abagabo b'ibihangange bakomeye harimo ba Hitler bakoze intambara z'isi bajegaje isi barayijegajeza barayisonga barayisengereza ariko abo bose Yesu arabaruta nshaka kubabwira Yesu reka tutitaye ku buremere bw'ibyo atunze n'amadolari abitse ukeneye serivisi wese mu bwami bwa Data dore nimunkurikire n'inge nzira inzira y'ukuri no kwizera uwabambwe ariwe Kristo niwe rembo ryiza ritwinjiza mu bwami bw'ijuru umuntu ashobora kukubwira ati ndakugeza ku muntu ukomeye agira ukuntu ubigenza agira ukuntu ubikora ariko Yesu nakana kenera katugeza ku mana nta diru ntayo reka reka nta nzira za panya ziriho niwe nzira niwe kuri niwe bugingo habaye umunsi w'ishimwe mu ijuru Yesu yitanga ngo agere mu isi aza kubyara n'umwari utunganye uwera turana natwe ababi dore urukundo rwatumye apfira ibyaha byanjye abiyamba mu mva maze arazuka gamuze nase nagaruka nzamushimire habaye umunsi satana aratsinda ntiyaheza Yesu mu gituro nuko arazuka urupfa rutsinze none ari mu ijuru iburyo bwase dore urukundo watumye apfi ibyaha byanjye abiyamba maze arazuka ngo amuze nase nagaruka mushimire ibyo dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 29 Yohana ubutumwa bwiza igice cya mbere umurongo wa 29 turikiri kwashaka reka nibwire itorero ry'Imana nitwa Joseline Mukatete ndi umukobwa ndi umukristo wo mu itorero rya Gatenga kuri paruwasi ya Gatenga ururembo rw'umujyi wa Kigali turashima Imana kuba muri iki gitaramo cyiza cyateguwe na Yesu hanyuma uwo mushinga ukuzurira hano aha hantu hose bataramye uyu munsi Imana yaduteye iteka
abanyumvise twese amen. Hanyuma turashimira ubuyobozi bw'itorero ku bufatanye na korali Ijwi bangiriye icyizere muri Kristo Yesu, bakabona ko mu ruhando rw'abakozi b'Imana benshi bari muri iki gihugu, imbere yanjye hari abashumba nubaha. Shumba, urabizi neza ko ndakubaha cyane. Ndabizi ko kuvugira imbere yanyu nuko mwatureze neza, ubundi twari dukwiye kwicara tukumva, ariko mwami atugira ibintu bukomeye guhagarara imbere y'abera namwe murimo kugira ngo tugire icyo tuvuga kuri Yesu. Rero dushimiye itorero ryatugiriye icyizere, mushumba w'itorero Imana imuhe umugisha, na korali Ijwi Imana ibahe umugisha. Bibaye ngibi mbabazaho kuko ngiye kubwiriza badahari, ariko baraza kubikurikira online twese amen. Kaningingo umuntu uri kuri mixage yonyongereremo vore nani ashyiremo bass, Ijwi ribe strong hanyuma niyumve. Yohana ubutumwa bwiza igice cya mbere murongo wa 29. Kandi dushimiye n'abigisha bose batubanjirije, Imana ibahe umugisha cyane. Aravuze ngo bukeye bwaho abona Yesu azahari, aravuga ati, nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Amen. Ndasubiramo, bukeye bwaho abona Yesu aza ahari, aravuga ati, nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Twese tuvuge ngo amen. Rwandiko Paul yandikiye Abefeso igice cya mbere umurongo wa 7, naho dusoreza uyu munsi numva ntari buvuge ibintu byinshi cyane, ahubwo umwuka wera arabihereza imbaraga. Rwandiko Paul yandikiye Abefeso igice cya mbere umurongo wa 7. Kwandiko Paul yari cya Efeso igice cya mbere umurongo wa 7 yaravuze ngo, niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Amen. Muranyikiriza mwese amen. Giterane cyose abagize umugisha wo guterana bumva banyikirize ngo amen. Ndashaka kubabwira imbaraga ziri mu izina rya Yesu Kristo. Uvuze Yesu gusa n'ibyaba byuzuye, utongeyeho Kristo. Yarasizwe kandi agira ibyo asigirwa. Yusomye Yesaya 61, murongo wa mbere, herekana ibyo Yesu yaje gukora, misiyo ya Yesu cyamuzanye. Hanyuma rero Yesu Kristo niwe mbaraga, niwe shusho y'Imana. Imana ishimwe. Murankurikira, mfite iminota mike cyane kugira ngo tuze kumva indirimbo za korali. Niwe shusho y'Imana itaboneka. Ushaka kumenya Imana wareba Yesu. Ushaka kumenya ubwiza bw'Imana. Ushaka kumenya Imana ureba Yesu. Niko yabwiye Filipo, yaramubwiye ngo umbonye ababonye Data. Amashyi menshi kwa Yesu. Haleluya. Hanyuma hari ibintu Imana yamushyizemo, imupfunyikamo, imuduhari package yuzuye idafite error n'imwe. Yesu Imana yamuduhaye yuzuye ibintu byose twari dukeneye. Uko umuntu arwara malaria akanywa quarantine, yasonza akarya ibyo kurya, Yesu Kristo niwe dose. Kristo ni doze yuzuye idakeneye undi muti kucya. Haleluya. Kristo niwe doze yuzuye yahagaze mu mwanya abandi bagabo batabayemo, ba Yosuwa, ba Yobu, y'Abisirayeli, ba Mose barabatwaye imyaka 40, ba Dawidi babaye abami bakomeye. Abo ntibagera ku mwuzuro w'ikimana yashakaga, ariko Kristo ahinduka umwuzuro w'iby'Imana yashakaga. Uwo niwe naje kubabwira uyu munsi. Tumukomere amashyi n'umwami w'abami. Iyi si yagize abagabo b'ibihangange bakomeye, harimo ba Hitler bakoze intambara z'isi, bajegaje isi, barayijegajeza, barayisonga, barayisengereza, ariko abo bose Yesu arabaruta.
Yes, arabaruta. Nahoze nsoma abagabo b'ibihangange babayeho bavuga rikijyana, nsanga Yesu arabaruta. Reka mbabwire ibintu birindwi Yesu yivuzeho bimuhereza umwihariko we bwite. Se muri hano habigishwa begera Yesu baramubwira bati sezerera abantu batahe umunsi urakuze inzara itabica kandi dore turi mu butayu nyamuneka mwami basezerere batahe nyamuneka mwami basezerere icyambere Yesu yivuzeho kimutandukanya n'abantu bose ababayeho abariho n'abazabaho icyambere yivuzeho kimuhereza umwihariko we yaravuze ngo ninjye mutsima w'ubugingo ninjye mutsima w'ubugingo yusomye muri Yohana 6:51 ngo ni igihe abantu benshi bari baje ngo baje kurya imitsima barabatu uyu munsi kofini ya mwene Mariya ubushize ngo yari yahagije abantu 5,000 barya amafi barya imitsima ngo barahaga barabatu wakurikira yakurikira umuhungu wa Mariya ku munsi wa kabiri ngo bakora naho nk'uko mwaje barabatu uyu munsi nta guhaha iwacu mwene Mariya aratugaburira bahageze basanga yahinduye icyigisho Habara wabwiye ati ninjye mutsima wavuye mu ijoro. Basogokuruza abanyu bariye manu mu butayu barapfa. Hatari kurya umubiri wanjye ari wo mutsima. Haleluya! Hasagira imbaraga. Hasananirwa. Eliya yari ku mutsima mu ijoro bamutekeye ngiyo ndayigenderaho iminsi 40. Uwo yarapfuye afana ibyiringiro. Ngari kurya Yesu. Shaka kubabwira Yesu reka munyikirize amen ayi ese hano na mu pianist uhaba ukwere ni muhagira umuntu ujya kuri note hariye ayi ninjye mutsima ubugingo undya naho yaba yarapfuye hasongera abeho Asongera beho. Urya umubiri wanjye naho yaba yarapfuye. Asongera beho. Ha wundi mugabo urivuga ibyo. Afite umwihariko Yesu. Ha wundi urivuga ibyo. Ba Trump n'abagabo bakomeye bavuga ariko ijyana. Ba Biden n'abagabo bakomeye. N'abandi muzi ntavuze amazina. Ariko Yesu ngo yaricaye yikoma mu gituza aravuga ngo ninjye mutsima cya kabiri gituma Yesu agira umwihariko we umutandukanya n'abandi bagabo bose babayeho yaravuze ngo ninjye mucyo w'isi Yohana 8:12 ninjye mucyo w'isi ugendera muri njye ntazayoba nahoze nkora ubushakashatsi ngo ndebe ku kintu gitanga umucyo imana yagihaye ubushobozi nkora narize ku zuba imirasire y'izuba itugeraho igenze ibirometero 3,000,000 kugira ngo izuba ritanga umucyo rigenda ibirometero 3,000,000 mu isegonda ariko Yesu niwe mucyo umurika ukamurika urumuri rurenze urw'izuba twese haleluya se muri hano bakundwa hakenera urumuri rw'izuba ngo yere hoya arera niwe mucyo w'isi ugendera muri we ntazagenda mu mwijima na hato twakomera umwami w'abami amashyi menshi kwa Yesu niwe mucyo w'isi ibyo nta wundi wabivuga icya gatatu gitandukanya Yesu n'abandi nagambiriye kubabwira Yesu niko Pawulo yabwiye abakonera mbwe ngo ubwo nazaga iwanyu nta kindi nagambiriye kubabwira uretse kubabwira Yesu Kristo twese amen
twese haleluya. Cya gatatu yaravuze ngo ni ngerambo. Umuntu niyinjira muri nje asaba n'uburuhukiro. Ni ngerambo. Ni nje baruhukiramo. Ni nje impfubyi ziruhukiramo. Ni nje abapfakazi baruhukiramo. Ni nje warambo. Uwinjira muri nje asaba n'uburuhukiro bw'iteka. Asaba n'uburuhukiro bw'iteka. Icyakane Yesu yivuzeho yaravuze ngo ninjye mwungeri mwiza. Se abantu ba hano hepfo barahari twese amen. Dawidi yandika Zaburi ya 23 yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi ndasuma. Twese amen. Yesu ni umwungeri mwiza ukuragira adakeneye kujya kuri gishe guhemberwa ibyo akora. Ni umwungeri mwiza udukurikirana no mu gihe ibiza byaje akavuga ngo hari abo nshinzwe. Ubwo aba hano baranyumva cyane, ejo bundi amazi yarabateye. Simwebwe amazi yateye hano. Simwebwe cyangwa ababeshyeye. Abanyumvise amen. Kristo ni umwungeri mwiza ukurinda adategereje ibihembo. Akurinda ugenda n'igare, akurinda ugenda na moto, akurinda ugenda n'imodoka, akurinda ugenda n'amaguru. Aragukurikirana no muri ya nzu yitwa isuzuguritse. Yayindi hano hirya. Agendana nawe akavuga ngo sinzagusiga. Abaje gusenga haleluya. Yabwiye Yakobo, aramubwira ngo mba nkubwira Yakobo, mfite inshingano zo kukurinda, nzagendana nawe mu masi menshi, nzaba ndi kumwe nawe no mu muriro utwika, nzaba ndi kumwe nawe kuko wangiriye umugisha ntakumenye izina, nzakubera umwungeri. Aba yabereye umwungeri, tumukomera amashyi menshi. Niwe mwungeri mwiza utaragirira ibihembo, uwo ni umwihariko we. Icya gatanu Yesu yivuzeho kimutandukanya n'abandi bose, yaravuze ngo ni njye nzira, ukuri n'ubugingo, nta uzagera kwa Data. Ukeneye Data wese azanyura kuri njye. Ukeneye serivisi kuri Data ni njyewe, ni njye manager. Haleluya. Ni njye nzira, ukuri. Ukeneye Data wese, yaba yarize, yaba atarize, yaba azi kuvuga so na mufaini na za vraiment na za so, tutitaye ku buremere bw'ibyo atunze n'amadolari abitse. Haleluya. Ukeneye serivisi wese mu bwami bwa Data, dore nimunkurikire ninjye nzira. Ariko nafashijwe. Habaho inzira z'abajya muri Amerika, habaho inzira z'abajya muri Australia, hari inzira z'abajya muri Europe, ariko inzira ijya hari inzira y'ukuri no kwizera uwabambwe ari we Kristo, niwe rembo ryiza ritwinjiza mu bwami bw'ijuru. Umuntu ashobora kukubwira ati ndakugeza ku muntu ukomeye, agira ukuntu ubigenza, agira ukuntu ubikora, ariko Yesu ntakana akenera ngo atugeze ku Mana. Birahagije kumwizera akakugezayo. Reka ntakudiringa ngo urabona ngo buriya ngo umpaye ngo nkanga, ariko mwandebye ko ari njyewe uri kuvuga.
nta biru ntayo haleluya haleluya nta diru ntayo ikareka nta nzira zapanya ziriho niwe nzira niwe kuri niwe bugingo yabwiye Nikodemu MC iminota nishira MC se yagiye wa yabwiye Nikodemu aramubwiye ati Nikodemu gabanya ubunyadini iwacu ntibisaba kuba wambaye amategeko ntibisaba kuba warize cyane oya inzira ni imwe nuko wuzura umwuka wera niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ntawe ujya kwa data atagize gute uwo ni umwihariko we cya gatandatu abaje gusenga amen ndacyari kuvuga Yesu cya gatandatu yaravuze ngo ninjye muzabibu w'ukuri ninjye muzabibu w'ukuri umuntu wese ucometseho ntazabaho yibereyeho azaba abayeho kuri bije y'Imana ninjye muzabibu w'ukuri kugeza igihe umuntu ucometseho atazakenera serivisi za tante za oncle oya ninjye muzabibu w'ukuri ndihagije ngo shu abatarimo ninjye muzabibu w'ukuri aho sheri adashobora kuvuga ngo bikunde kuba uteye kuri njye gusa birahagije ngo ube uriho ninjye muzabibu w'ukuri ninjye muzabibu w'ukuri kugira ngo amashami awutayagire ubuzima hoya ndahagije ndahagije ngo umuntu aba ari hatakibeshejweho na diplome n'abari muri pasiyo bacometse kuri kirisito rwose ndafashijwe ninjye muzabibu w'ukuri birahagije kugira ngo umuntu abeho adafite dadi nta dadi nta mami kuko acometse mu buzima hari ukuntu isi ijya itubeshya ukihoma ku bantu ukihoma ugasaba furendishipu ukabwira umuntu ngo wambabariye se wambabariye ukankunda wambabariye uri kwihomahoma hari igihe kirangira bigahomoka ibyo wahomye hari kunshometsa kuri kirisito hasaba amahoro masa tera haleluya hasaba amahoro jovayi hasaba amahoro hari ukuntu abantu bicomeka bakikundishwa ku bantu ngo babone igikundiro ngo urabona hari n'abisibeshya bakagira ibyo biyongeraho isi ikabarembuza ikabwira iti buriya n'ubu udafite hano inyuma isi ntizakwemera bakajya kubatera inshinge ejo hakavamo inyo isi irakubeshya ikakubwira ngo ntuzakundwa uri igikara ikagushuka ukisiga iby'umutuku ukisiga iby'ubururu ugasa nk'umukororombya mu gihe kikagera igihe kiragera hakagerwaho ibikara inzobe zikavaho hari igihe cyageze hagerwaho taye franceze none ubu hagezeho abantuze ariko abacometse muri kirisito
bafite amahoro, bafite amahoro, bafite amahoro. Tera haleluya. Bafite amahoro. Harukunu, harukunu muna yihagara hanga njango mfite ngo mfite yo muntu yewe. Koko urabona ngo songo ngo wajengerega ngo kamemo ngo byari bikwiriye ko nsoza kwiga nkahita mbona akazi ngo mfite y'umuntu ngo songo ngo urabona ngerega ngo kamemo ngo nta kuntu ntari kubyara ngo kandi buki ngo songo kamemo ngo urabona ngo nta kuntu ntari kuba ntari nta kuntu bitari kuba bimeze bityo uribeshya ibintu byose ufite ubivoma muri Kristo niwe muzabibu ukuri ababeshejweho nawe twese amen ababeshejweho nawe twese haleluya ibindi byose birahomoka gashupu birahomoka uwakwita gashushu pe akakwita icyo ntazi ngo shungu tenge nk'itomati urabona ngo urasa n'akazuba zuba ko mu museso iyo vuga ngiyo akakubeshya tudahari sinasinzira ati ndasinzira ibitotsi nkabibura iyo vuga ngiyo mubwire ngo bijya bihomoka mubwire ngo bijya bihomoka ariko ibya Yesu bigumaho bigumaho ninjye Musa ninjye Musa abibu hari umugabo umwe umushumba ajya anyibukiraho nigeze kwigisha nigeze kumuvuga umwuka wera mishuriye witwa Nebukadinesa ngo yaricaye nk'uko ndi kugatuta abwira Abakaludaya bose ati mwebwe sha njewe ndi umwami w'abantu mwese mw'Abakaludaya mwe chini mwese hasi Abakaludaya bose bati nyagasani chini rwose chini aricara ati Babuloni yanjye niyubakiye ngo yari yashyize jaride mu kirere ngo ari umugabo ukomeye utavugirwamo ngo ashaka kwiha icyubahiro Imana iramubwira ngo icyubahiro narakigabanya nta wundi nzagiha reka nkujyane ku ikosisha ngo imuformate ubwonko Imana ifite ka application yagukoraho kwambara bazerishe bigashira birashira ukabona umuntu agenda ameze nk'ugaruka birashira uwavugirijwe impundu akavugirizwa induru aho wanyuze abantu bakunama bataraje mwunamesha araje wahanyura batiti kirahanyuze we tumwizina rya Yesu ati nikurasiga yasa ati nikura yabaye ifite akapurikasiyo igikoresha igaformata ibintu byose bikagushiramo ukamanuka igahabwa icyubahiro iramubwira ngo manuka hariya hepfo mu ishyamba ugende uburishaho imyaka irindwi uzagaruka ubwonko buri ku gihe abaje gusenga twese amen abaje gusenga haleluya nakicometse kuri Kristo karibwo muzarambana nawe nimumukunde niwukunditse arakunditse Yesu yaravuze ngo ninjye muzabibu ninjye muzabibu icya karindwi abaje gusenga amen icyubahiro haleluya yaravuze ngo ninjye kuzuka ba Miriyamu barapfuye ari abagore baririmbaga mwebwe muraririmba muririmba mwarepese bo baririmbye batarepese mwe murindira piano bo baririmbye ntazirimo ati wahamba nati siyabonga abisirayeli bose bati wahamba nati si siyabonga we umugore yararirimbye isi irasaduka
isirumirwa iravuga ngo tubonye umuhanzi ureke twe dupapira mugore yararirimbye isirasaduka indirimbo yandikwa muri bibiliya baroni bambaye design yavuye mu ijuru imana ibwira mose namwe ngo nohereje design apana ibi byacu birimo n'amasupanete ntazi wapi bambaye design zivuye mu ijuru imana ibwira mose namwe ngo nshakire umutayari mwiza adodera aroni kanzu iki gihanda kirimo kirafashwa Gero mo tayari yambare apana izo green izo gray ni mari gray ni bari Bamba ye design sifuya mwijuru Aba bose barapfuye babifumbira mu butayi Neza mushu barashingura ntakiriyo Hari umunsi ngarona abahungu be bapfuye Imana yambwiye ati wibeshurire se nkwereka narababwiye ngo bajye bacana umuriro bahahore banca amazi wibeshurire mukomeze urugendo silver pre wibeshurire ngo urabonaga abahungu banjye ngo barapfuye ngo imana irabishe ngo kandi ngo bambaraga amakanzu ngo yavuye mu ijuru irambwiye ati wibeshye ujye no kukira iyo nkwereka aba bose babaye ifumbire mu buta abaje gusenga haleluya baba ifumbire barapfa ntakiriyo ntakurira nta ekata barabashingura niba abana n'abashinguye bibiliya ntibivuga bararushugunya urugendo rurakomeza ngo udahari ngo ntabyakorwa ngo urabona ngo jyewe ngo vraiment ngo songongo urabona ngo jyewe ng'ibyemezo ukifata ukabwira umugore wawe ngo jyewe ngo utamfite ntiwabaho ukibeshya ukamusuzugura ukamwambia ngo jyewe ntahari ntiwarya jyewe ntahari ntimwakamba uzabaza bene Selofehadi babayeho satariho abaje gusenga haleluya kiriya gihanda cyo hepfo gikomera imana amashyi numve haleluya ba Yosuwa bayoboye abisirayeli barabatwara Yosuwa umugabo w'igitangaza ngo yarahagaze abwira izuba ari ku rugamba abwira izuba aravuga ngo hagarara aha kwezi hagarara aha ndabivuze ndi Yosuwa umuntu w'Imana Imana yavuga iti Yosuwa arahari arabivuze ngo izuba rirahagarara n'ukwezi kurahagarara ngo barwane intambara kugeza igihe baneshereje abanzi babo abo bose barapfuye nta n'umwe urazuka ariko Yesu yaravuze ngo ni njye kuzuka unyizera naho yaba yarapfuye uwizera umwana w'imana hasabaho iteka byose naho yaba yarapfuye hazongera abeho uwizera umwana w'imana hasabaho iteka byose naho yaba yarapfuye dukomere Yesu amashyi menshi cyane ninjye kuzuka unyizera nubwo yaba ari umukene azazuka unyizera nubwo yaba atarize azazuka unyizera nubwo yaba yarapfuye nta diploma afite azumva ijwi ryanjye azazuka unyizera nubwo yaba ari umuhinzi azazuka unyizera nubwo yaba akorera muri ofise afite ubugingo muri we azazuka uwo ni wo mwihariko wa Yesu
utuma Yesu atandukana n'abandi bose. Abanyumvise twese amen. Hari ibintu rero Imana yamupakiyemo irabiduha, niko Paulo yanditse yaravuze ngo Imana yafashe imigisha yose yo muri Kristo iravuga mwana wanjye agenda n'ubundi uru wanjye. Icya mbere yamushyizemo tugomba kumukonsoma ni imbabazi. Abaje gusenga amen. Ni full package yuzuye imbabazi. Dawidi yaravuze ngo zihora zunguka. Niba hari ikintu Imana ikungahayeho, ikungahaye ku mbabazi. Twakomera Imana amashyi menshi. Bari abantu bakomera Imana amashyi we. Imana ni umutunzi w'imbabazi. Uwacu yatwigishije nimugoroba aratubwira ngo n'abantu bameze nk'abantu batawe bibiharamagara, ibijura nka ibijura, abasambanyi, abanywa ibiyobyabwenge, ngo Imana ikungahaye ku mbabazi, ngo ku buryo izibaho ikababwira ngo umwana wanjye aracyuzuye, yuzuye imbabazi. Ugomba kuzikonsoma buri segonda ukazakira. Cya kabiri kiri muri Kristo tugomba gukonsoma, twaherewe muri we, ni urukundo rwuzuye, yuzuye urukundo. Icya gatatu ndi gusoza, yuzuye ubuntu nk'uko mami yabyigishije mu gitondo. Imbaraga z'umurengera zadukuye mu bya ubuntu bw'ima. Kristo ni full package, yuzuye ubuntu bw'ima. Icya kane yuzuye, yuzuye amahoro, yuzuye amahoro, niwe mahoro yacu. Icya gatanu kimurimo, niwe butabazi kubizera, niwe butabazi n'imbangukira gutabara twese amen. Nebukadinezari yaravuze ngo ndimo ndabona mu wa kane. Ntiyamenye igihe yaziye, ariko yigaragaza kuri finale. Icy'ingenzi si ukumenya igihe yaziye, icy'ingenzi ni ukubona umukino urangiye neza, arimo aradutabara, turirimba indirimbo z'abanesheje. Abaje gusenga twese amen. Cya gatandatu kimurimo cyuzuye, nta nakivuze, ni ubugingo buhoraho, ubugingo bw'iteka ryose muri we kuzuye. Niwe bugingo, nta nubwo bumwuzuyemo, ahubwo niwe bugingo. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu amen. Ubona umwihariko wa Yesu Kristo. Erega kubabwira ko twashonje Imana ikatugaburira fide, nabyo ni byiza, si byiza? Ariko ayo ni amashimwe ari lokale, ntashye mu rugo nanashimira mama, nkambwira mama warakoze kungaburira. Ariko ishimwe riri universelle, umunyamerika yumva n'umunyarwanda akumva, tukaba tuvuze ikintu kimwe, ururimi rumwe rwo mu ijuru, ni ukubwira abantu ngo nari mu isayo y'ibyaha, aramfata, aransayura, nari mu mwijima ukomeye, none aramurikira. Kuko ibyo muririra hari ababiririramo. Bisubiremo. Impanuka y'abamata ejo bundi, umuntu umwe warokotse ngo yari afite ibintu byinshi by'agaciro by'ibizahabu n'iki, ngo arokotse abwira Imana atari kubundi unyirije iki ko zahabu zanjye zisigaye mu kivu. Ibintu muririra hari ababirirana, ariko ubugingo dufite, haleluya, dufite ubugingo muri Kristo. Reka mbinginga ku bw'icyubahiro cy'Imana, twese duhaguruke dusenge. Mushumba wa paruwasi, ndakwinginze ku bw'imbabazi z'Imana, uze hano udufashe gusenga. Uwizera umwana w'Imana asaba Uwiteka byose, naho yongera abeho, azongera abeho, nanjye nzamusura, nzamusura ku munsi w'imperuka, nanjye nzamusura, nzamusura ku munsi w'imperuka. Umuntu ushaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we, amuhindukire ubugingo, amuhindukire inzira ijya mu ijuru, amuhindukire kubaho none n'iteka ryose. Ukaba wumva ushaka kumwakira nk'umwami wawe, uzamura ikiganza cyawe muri iki giterane, utahane ishimwe riri universal, rigera mu isaba ikora. Ariko hari ikintu cy'ingenzi ukeneye, ukeneye ubugingo muri Kristo Yesu. Abazamuye ibiganza, Imana ibahe umugisha, turaguhendahendera kwakira Yesu.
turaguhenda hendera kwakira Yesu mama mukobwa musore mugabo Yesu niwe mari itarangira niwe gaciro kacu none nejo hazaza tera intambwe yahuze hano wegera umushumba nimuze nkabitabara mutera intambwe nziza mu buzima bwanyu kuva mwabaho nibwo mugiye gutera intambwe nziza tera intambwe uze abicaye baze abahagaze baze abaza mu ibiganza baze bakire Yesu baterwe kumusabibu kuri ari we Kristo muhungi si ubusambanyi muhungi si abarozi muhungi si ubutinganyi muhungi se mwagize isoni namwe bari ku misozi turabahamagara ngo muze mwakira Yesu basore beza bakwambwa beza bamama bagabo muze mwakira umwami ubugingo bwanyu n'umwuka n'umubiri bindwe birindirwe muri Kristo kugeza kukuza k'umwami wacu Yesu turacyagutegereje nawe ngwino wakira Yesu haso nibiteye ngwino musore mwiza akamashyi y'abarokore yagiye hewa irizimana impundu amashyi menshi kwa Yesu irizimana impundu amashyi menshi kwa Yesu ntabwo twihuse turagutegereje yasize 99 ajya gushaka imyerasi imyerasi imye niba nawe ari kuza mu mwakire Yesu araruhura hake niba nawe ari kuza mu mwakire Yesu araruhura akiza umuruho w'inzoga akiza umuruho w'ibiyobyabwenge akiza gwina mu rugo rw'Imana gwina mu rugo rw'Imana gwina mu rugo rw'Imana nawe usabe mu murage w'abana b'Imana batsindishirijwe no kwizera Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha mana amaboko yawe nshuti yanjye mwama gukunda urukundo rukomeye niba hari n'undi usigaye nawe nazi niba hari n'undi usigaye nawe nazi nawe turagutegereje ngwino Ela sole coria bene stando ai. Ela savo cosa bene. Gwino fe mu byabyabwenge. Gwino fe mu busambanyi. Gwino afumo. Gwino fe mu baranji. Nekiza. Arakiza, arakiza. Mane ba umugisha mu izina rya Yesu. Ha wundi usigaye wumvirijwe. Kabakeneye kwakira Yesu umwami n'umukiza. Baracyaza dukomera Imana mashimeshi. Yo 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 yo. Gihutu taraza haleluya gwina mushana gwina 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 uve mwisi ibyaha ngwino wegera Yesu abandi umwuka wera basangaho muri ndabizi ko murimo ariko Yesu n'umwuka wera niwe bavuga butumwa beza kundusha mushomba atuza abantu amagambo y'agakiza